Gloria, uyu mujyi wa Kigali uraranye umuyobozi mushya watowe matora y'abayu munsi. Nibyo Paul Dusengiyumva Samuel yongeye gutorerwa kuyobora umujyi wa Kigali mu matora yabaye kuri uyu wa kane tariki 22 Kanama 2024. Jean Paul Turatsinze yarahatubereye. Muri aya matora yo gushaka abayobozi b'umujyi wa Kigali komite nyobozi ndetse n'inama njyanama cyangwa se biro y'inama njyanama y'umujyi wa Kigali, bamwe mu batoye hari ibyo bifuza ko abo batoye bazabagezaho, cyane cyane byiganjemo ibikorwa remezo by'amazi, amashanyarazi, ubuvuzi n'ibindi bitandukanye byahindura imibereho yabo muri uno mujyi wa Kigali. Tuzakora abakandida badufasha cyane cyane twe urubyiruko kudufasha mu buvugizi kugira ngo habeho ibigo cyane cyane bifasha urubyiruko mu kurufasha kururinda ubuzererezi cyangwa se n'ibindi bikorwa ibyo ari byose bitatuma batera imbere, ahubwo bikabafasha kugira ngo barusheho guhuza ubumwe nk'urubyiruko. Ukeneye imihanda y'amakaburimbo, amazi, amashanyarazi, ibyo byose bikomeze kugenda neza. Mujyanama twifuza rero n'uzakomeza akatugeza ku iterambere rirambye. Umugore n'umugabo batubanye neza, abana barimo gukura bakura nabi badafite umutima muzima, nta nubwo bashobora guteza imbere igihugu cyangwa se ngo bakiyobore mu buryo bukwiriye. Naho ngaho numva bakwibanda cyane. Bo hari ibibazo by'imihanda, hari ibibazo bya za ruhare, ibibazo bya by'isoko, ngo ndavuga nk'umurenge wacu Kigarama, hari ibibazo by'ibura ry'amazi cyane mu mirenge hirya no hino, haba wa Masaka, haba se n'ahandi. Hari ibibazo wenda ry'igwingira ku kijyanye wenda n'imiturire. Umurenge wa Gatsata ugizwe n'imikoki myinshi, batwubakiye iriya mikoki bakabasha kuyobora amazi akabasha kugera aho agera. Uko ikibazo ateza usanga agenda akagera mu ngo. Abaturage usanga hari igihe bigira gutyo, basanga igice runaka kigira amazi, ugasanga imihanda hari aho itameze neza, ugasanga umuriro hari aho utaragera, ugasanga mbese ni byinshi ni byinshi. Abamaze gutorwa icyo mbifuzaho ni uko bakwibuka ko hari abakuwe aho bashyira mu kaga bakagira ahantu babashyira. Umuyobozi w'umujyi wa Kigali wongeye gutorwa Dusengiyumva Samuel ndetse na perezida w'inama njyanama y'umujyi wa Kigali Bwana Christian Mugenzi Kajeneri, hari ibyo basezeranije ababatoye cyane cyane kongera ibikorwa remezo ndetse no gukorera ubuvugizi abaturage ku byo bakeneye. Hari by'abaturage batugaragaje inteko itora n'abajyanama b'umurenge bagaragaje ko hari imirenge y'ibyaro itarimo ibikorwa remezo bihagije, ndavuga nk'imihanda, ibiraro, amazi y'amashanyarazi. Rero twarabyumvise, dufite gahunda yo kureba uburyo twabyongera. Ikindi twavuga kandi serivisi zitangwa n'umujyi wa Kigali, uretse n'ibyangombwa byo kubaka ariko harimo n'izindi serivisi, ariko by'umwihariko ibijyanye n'imyubakire. Abaturage bagenda bagaragaza ko hari igihe bitinda, bagaragaza ko hari igihe bitakorwa neza, niho babona n'amakuru ahagije. Iyo turashaka gufatanya na Minisiteri y'ibikorwa remezo ndetse n'ikigo gihugu gishinzwe imyubakire, iyo tubona uburyo bukwiriye bw'ikoranabuhanga n'ubundi buryo bwose bushobora ku buryo bwihuta, umuntu akajya abona icyangombwa bimworoheye. Icyo akeneye cyose nibura icyangombwa cy'ubutaka nibura cyo kubaka akakibona bimworoheye kandi bitamusabye kugenda ahantu henshi asigaye. Dukore vuba kandi dukore umurimo unoze, ariko dushyire umuturage ku isonga. Ujye wicara uyu muntu ari ibyo babikoreye ntafite umuvugira n'ikinakora. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Jean Claude Musabyimana yasabye abatowe kuba umusemburo wo kuvana abaturage mu bukene ndetse bakabafasha mu iterambere n'igihugu muri rusange. By'umwihariko ab'amikoro make mufite inshingano yo kubafasha kugira ngo biteze imbere. Kubw'amahirwe dufite gahunda yo gufasha abaturage gutera imbere mu buryo burambye, atari ukubafasha gusa kubaho, ahubwo tubafasha kugira ngo bave mu bukene barimo. Tukaba twizera ko abajyanama mwatowe muzafatanya, tuzafatanya twese kugira ngo iyo ntego koko bishoboke, kuko ntabwo twifuza kugira abaturage bari mu bukene, bari mu mibereho mibi. Inteko itora mu mujyi wa Kigali yari igizwe n'abajyanama mu mirenge yose igize umujyi wa Kigali, aho amatora yatangiye ku isaha ya saa mbiri za mu gitondo. Abatowe rero komite nyobozi y'umujyi wa Kigali kuri ubu
uwongeye gutorwa ni Dusengiyumva Samuel ari nawe watorewe kuba umuyobozi w'umujyi wa Kigali. Ah, Fulgence Dusabimana yatorewe kuba umuyobozi wungirijwe ushinzwe imiturire n'ibikorwa remezo mu gihe Eugene Martin yongeye gutorerwa kuba umuyobozi wungirijwe ushinzwe ubukungu n'imibereho myiza y'abaturage. Jean Paul Turatsinze, Televiziyo Rwanda, umujyi wa Kigali.